Shalom, shalom, amahoro y'Imana nakomeze kubana namwe, mwebwe mudahwema kubana natwe mu biganiro tubagezaho buri munsi hano kuri Intashyo TV. Reka nizere ko mumeze neza, ku Uwiteka akomeje kubarinda, akomeje kuba nezeza muri gahunda murimo zigiye zitandukanye. As you can see, urabona ko ndi so excited. Hari umunigeze kumbaza ngo ni igiki nkunda mu buzima bwanjye, mbabwiza ukuri, niba hari ikintu nkunda, nkunda kuramya Imana. Ijambo ry'Imana rivuga ngo ibihumeka byose biramenye Uwiteka. Nibyo rero tugiye gukora kuri uno munsi, nkuko abantu benshi mwagiye mubidusaba, muratubwira ati please muzadushyire umwanya wo kuramya Imana kuri Intashyo TV. Rero this is the day. Rero navuze ngo reka hano tubanze tuwaheshe umugisha, tuzagenda tubana n'abaramyi bagiye batandukanye. Ndagusabye ntiwemerere ko Satani agira umunota n'umwe akunyaga. Uyu mwanya wose tugiye kumarana nibize kuba gusa ibintu byo coaching video on YouTube, ahubwo bize kuba umwanya udasanzwe kuri wowe, umwanya udasanzwe wo gusabana n'Imana, umwanya wo kongera gushaka ubwiza bw'Imana. Kuko mu ndirimbo abantu bajya babasha kubohoka, mu ndirimbo abantu bajya babasha kongera kugira ibyishimo, umutima warukaka umeze nk'utafite ibyishimo, mu ndirimbo umutima urongera ukazana ibyiringiro. Reka dusenge Imana, and then nkubwire ijambo ry'Imana tugiye kugenderaho, hanyuma turamye Imana indirimbo imwe cyangwa ebyiri cyangwa eshatu, no kugira ngo usa mubimenye ko umwanya wo kuramya Imana kuri Intashyo TV ubu ni official opened. Turagushimiye mwami mwiza, Mana yera kandi Mana ikiranuka, tugushimiye ko nawera nkawe, tugushimiye ko uri ukwiringirwa. Abakomeye n'aboroheje bikubise imbere yawe, bavuze ko nta yindi mana ihwanye nawe. Tugushimiye urukundo dukunda umuryango mugari wa Intashyo TV, uburinzi washyize kuri twebwe burahambaye, niyo mpamvu tubigushimiye cyane. Nsengeye umuntu wese tugiye kubana muri ino moment ya present worship, ndakwinginze mwami wanjye, nibize kuba ibyo kureba video gusa, ahubwo bize kuba moment idasanzwe imuhembura. Nubwo amajwi ashobora kudasohoka neza, amashusho akaza kuba adasa neza, ariko ndabizi ko icyo wagambiriye gukora kuri uno munsi uza kugikora. Ngwino uganze kandi utegeke ubane natwe, byose mbisabye nize mu izina rya Yesu Kristo, amen. Ijambo ry'Imana muri Zaburi ijana 50 guhera ku murongo wa mbere avuga ngo haleluya, mushimire Imana ahera hayo, mwishimire mu isanzure ry'imbaraga zayo, mwishimire iby'imbaraga yakoze, mwishimire nk'uko bikwiriye gukomera kwayo kwinshi, mwishimire mwishimishe ijwi ry'imanda, mwishimishe neberu n'inanga, mwishimishe ishako n'imbyino, mwishimishe ibifite imirya n'imyirongi, mwishimishe ibyuma bivuza amajwi mato, mwishimishe ibyuma birenga, ibihumeka byose bishime Uwiteka. Haleluya, ahantu hose uri ibihumeka byose bishime Uwiteka. Nguhaye ikaze nanone muri uyu mwanya wo kuramya Imana no kuyihimbaza. Haleluya. Uri Imana ikomeye ihambaye, uri Imana ikomeye ihambaye, naba ndwaye ndi muzima, uri Imana, naba ntunze cyangwa nkennye, uri Imana, naho amashyo yashira mu biraro, inzabibu nizera imbuto mu gihe cyazo, nakubaha isi yose ikabimenya, nakubaho isi yose ikabimenya, ibyo byose ntacyaguhindura, uzahora uri Imana, ibyo byose ntacyaguhindura, uzahora uri Imana, ndabihamya kuri Imana, ibyo ukora byose ndabihamya
gihamya kuri imana ibyo ukora byose mana birabyemeza ibyo ukora byose mana birabyemeza ibyo ukora byose mana birabyemeza ndashaka kuba uwo wifuza mwami shimisha umutima wawe wawe wera nzamuye ubugingo bwanjye bwanjye bwose akira umvirize ukore mbwire nde undi utagira umugayo bwiza buzira inenge mukozi wanjye uhora wuzuye ubuntu ugira neza tega ibiganza ngo upfumbatishe amashimwe mbwira ibyo ushaka mwami umpa imbaraga nyinshi nesha ibigeragezo ndakwifuza mu bihe nk'ibi mwami mbwira ibyo ushaka mwami umpa imbaraga nyinshi nesha ibigeragezo ndakwifuza mu bihe nk'ibi mwami haleluya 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 mwemerere aza ture muri wowe ndakwifuza mu bihe nk'ibi mwami Imana ishimwe haleluya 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 ukwicyubahiro numva yesanye meza kombu zimbaraga ngonje mu sengiteka nacyo nza muburana yanyishyuriye ya myenda yose ya manerade nasaga nuwapfuye mumutima wanjye maze Yesu aranzura kandi ni unkomeza imbere nzahagararayo nzaba njyanye iminyago nyishyikirize Yesu iki gitero ndagikunda imbere ya ntebe
nzahagarayo nzabanjanye iminyago nyishyikirize Yesu ni ufite imbaraga zihagije rwose zo gukiza ababembe zigaki z'imitima yanyishyuriye ya myenda yose Yesu yambabariye ibyaha atumanerate akwiye icyubahiro umwami akwiriye icyubahiro yanyomoje amavuta y'igiciro cyinshi yampfutse inguma zose nari mfite yanyomoje amavuta y'igiciro cyinshi yampfutse inguma zose nari mfite nanjye ndi mu bo yanyuzeho mbabaye angirira ibambe n'urukundo aranyomora aranyiza yishyura imyenda yanje yose nanjye ndi mu bo yanyuzeho mbabaye angirira ibambe n'urukundo aranyomora aranyisa ishuri imyenda yanje yose Imana ishimwe ko yishyuye imyenda yacu yose Haleluya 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 Imana ishimwe ko ariyo yonyine izi gukunda Imana ishimwe ku rukundo rwayo ruduhagije ku rukundo rwayo rutunyuze iby'urukundo rwawe Yesu we byananiye kubyumva mora mbisoma mabyumva babyigisha mwabikurikira ariko sinyurwa byibaza ku manywa nkageza ubwo nsinzira nkabibyukana sindabishyikira oya nabuze n'umuhanga wabinsobanurira neza babivuga wa gace gato kuva sinyuzwe iby'urukundo rwawe biraremereye cyane ubwenge bwawe nibwabishyikira mwami ubwenge bwanjye nibwabishyikira ni wowe wenyine gusa uzi gukunda abandi turagerageza ni ukugerageza ariko wowe mwami wanjye gukunda urabizi Yesu we urabizi ni wowe wenyine gusa uzi gukunda abandi turagerageza ni ukugerageza
ariko wowe mwami wanje gukundura bizi Yesu we urabizi Imana ishimwe Hallelujah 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 Imana ishimwe Indirimbo niyo ya nyuma tugiye gusorezaho ariko ndakwifuriza ko ikubera inkomezi ikubera ibyiringiro ikubera igitsika mutima imirimo dukora mu isi izibukwa imirimo y'urukundo dukora izibukwa Uwiteka tubereye maso kubw'imihigo myinshi mwahise ko mutazacogora nubwo amashyo yashira mu biraro izere isezerano nubwo manyiri icumbi bavuga ngo yaradutaye bafite ikimenyetso twizere isezerano Mana ishimwe kubw'imihigo myinshi mwahize ko mutazacogora nubwo amashyo yashira mu biraro izere isezerano nubwo banyiri icumbi bavuga ngo yaradutaye ariko abafite ikimenyetso twizere isezerano ariko abafite ikimenyetso twizere isezerano ariko abafite ikimenyetso twizere isezerano thank you so much Imana ibahe umugisha reka nizere ko muri izi ndirimbo turirimbye hari indirimbo imwe musanzwe muzizi ariko I'm praying very hard umwuka w'Imana aziherekeze ikugereho ari nshyashya igira ikintu igusubize niba warucitse intege igusubizemo imbaraga niba warubuze ibyiringiro ikuremere ibyiringiro niba warufite amarira indirimbo umwuka wiraherekeze igoza amarira turabashimiye cyane praise and worship uzakomeza ibonane kuri Inashyo TV amahoro y'Imana akomeze kubana namwe naho ubutamubwano byo Shalom.